Ngira ngo aya ni amafoto mwakomeje kubona hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, waba ukoresha TikTok, Facebook, Instagram, YouTube ndetse n'izindi mbuga izo arizo zose waba ukoresha. Aya ni amashusho yakomeje kubica. Rero akaba ari amashusho agaragara ubushotoranyi budasanzwe, cyangwa se ubyite imirwano hagati y'umusore w'ikipe ya FC Barcelona, umwe mu bakinnyi beza isi ifite mu mupira muri iyi minsi, ari we Lamine Yamal, ubwo yari ari mu ikipe y'igihugu ya Espagne, ndetse n'umusore Arda Güler w'ikipe ya Real Madrid, ubwo yari ari mu ikipe y'igihugu ye ya Turukiya. Rero bagaragaje ubushotoranyi, bagaragaza gupingana, ndetse ibintu byashatse kuvamo imirwano ikomeye. Ariko ngira ngo by'umwihariko abakurikiranye uyu mukino ubwo bari bari guhatanira itike ijya mu gikombe cy'isi, mwabonye uko byagenze. Mwe murabyumva kurusha abandi kandi murabisobanukirwa. Mbanje kuguha ikaze kuri Iwacu Topic, wiyumvemo ikaze, wumve ko uri mu rugo. Nguha ikaze rero kuri uno muyoboro mugari w'ibyegeranyo n'amakuru agezweho hano mu gihugu cy'u Rwanda. Ibanga nta rindi kugira ngo ujye umenya amakuru umunsi ku wundi ni ukujya ukanda subscribe mu gihe wisanze ugeze hano hantu. Warangiza ukavuga uti: "Ni gute nisanze ahantu narakora subscribe?" Ujye ubanza ukoreho kugira ngo icyo ngicyo gikemuke, ujye umenyera amakuru ku gihe. Kandi ikindi nakubwira ni uko igihe wakunze ibiganiro byacu wajya ubisangiza n'inshuti, kuko biba ari ingirakamaro. Ngewe uri kuri mikoro nkugezaho ano makuru ndi Fixe nk'ibisanzwe. Reka rero tudatinze dutangire n'iyi nkuru y'umusore wanyu Lamine Yamal mwakunze muri benshi, by'umwihariko abakunzi b'ikipe ya FC Barcelona, ubwo rero bari bari mu mukino wo gushaka itike y'igikombe cy'isi wabereye i Konya muri Turukiya. Hagaragayemo umwuka mubi rwose hagati ya rutahizamu ukiri muto wa FC Barcelona Lamine Yamal n'umukinnyi wa Real Madrid Arda Güler we nakubwiye. Intambara ikaba yasojwe no gutegana iminsi. Muti: "Bateganye iminsi gute?" Rero nabyo kanze mbigusobanure ubyumve neza. Gusa by'umwihariko niba uri umukunzi w'intambara, ntabwo ndi kuvuga intambara z'amasasu, ndi kuvuga intambara by'umwihariko mu kibuga, intambara mu magambo, ngwino dutere agatebe twicare. Ibi ngibi byatangiye bite rero? Byatangiye ubwo Arda Güler yasunikaga Lamine Yamal inshuro ebyiri mu kibuga, ibintu byatunguye benshi mu bafana bari bitabiriye uwo mukino. Nyuma y'iminota 90 rero Lamine Yamal yagize ati: "Arda Güler yansunitse kabiri kuko natanzemo imipira ibiri yavuyemo ibitego, ariko nzamwereka muri El Clasico." Niba udasobanukiwe El Clasico, reka mbanze mwibutse yuko ari umukino uba wahuje ikipe ya FC Barcelona n'ikipe ya Real Madrid, derby ikomeye y'isi, derby ikomeye y'igihugu cya Espagne. Nubwo rero habayeho uwo mwuka mubi hagati y'aba bakinnyi bombi, Espagne yasoje umukino iri hejuru cyane, itsinda Turukiya ibitego 6-0, ari nako yahise iyobora itsinda E n'amanota 6 mu mikino ibiri. Bivuze ngo yatsinze buri mukino yakinnye, kandi ngira ngo urumva yuko ibi ngibi byari ibintu bikabije rwose. Ahubwo naho ngaho Arda Güler arihangana. Kubona ukina n'umuntu ibitego kimwe, bibiri, bitatu, bine, bitanu, bitandatu, mufite ubusa rwose, niyo hazamo ingumi zeruye, byari ibintu byari bifite ishingiro. Gusa nanone reka twere gushima amafuti, tunikomereze. Iyi ntambara rero ikaba yongeye kubyutsa amatsiko y'abakunzi b'umupira w'amaguru hirya no hino, cyane cyane abafana ba Barcelona na Real Madrid bategereje El Clasico iri imbere kugira ngo barebe amagambo Lamine Yamal yavuze niba no mu kibuga ariko azaba abishyira mu bikorwa. Ese tuganiriye by'umwihariko nk'abakunzi b'umupira w'amaguru, ibintu Lamine Yamal yavuze weho wemeranya nawe? Ese koko Lamine Yamal n'ikipe ya FC Barcelona nihura na Real Madrid muri El Clasico ikurikira izayitsinda? Reka mbanze nkwibutse yuko umwaka washize wa 2024 El Clasico yabaye zose zatsinzwe na Barcelona, ubwo yatsinze inshuro enye ikipe ya Real Madrid, ari naho yayitwariyeho igikombe cya Copa del Rey, yitwarira na shampiyona yabo yo mu gihugu cy'iwabo muri Espagne, ariyo La Liga League. Ese weho urumva Lamine Yamal azabasha kwemeza Arda Güler, akamwereka yuko ntacyo avuze, agahigura umuhigo we wo kumwereka? Ese azamwereka intsinzi cyangwa n'intsinzwe? Nta mugabo wakirata amabwa, ntabwo Lamine Yamal yaba yamuteze intsinzwi, ahubwo biriya ni nko kumubwira ati: "6-0 dutsinze kuri iyi kipe." Nibyo, ikipe ya Real Madrid ibikiwe, ihishiwe. Madrid Stars muri hehe? Ese koko ibintu Lamine Yamal avuga nibyo cyangwa Lamine Yamal yasaze? Ese reka twese dukomeze dutegereze, kuko tutazi icyo iminsi ihishe. Njyewe ndi fixe nk'ibisanzwe. Rero ninjye tubanye muri kino kiganiro cyangwa se muri ano makuru wagezwagaho, nkaba nkomeje kukwifuriza kubona ibyiza, nkomeje kukwifuriza kugira iminsi myiza ndetse n'icyumweru cyiza, mwifurije ukwezi kwiza. Reka byose bikomeze bigende neza, ariko byose kugira ngo ukomeze ugubwe neza ni ukwisunga umuryango mugari Iwacu Topic, ko twebwe turahari kandi turahabaye ku bwawe. Ibuka ukande subscribe rero niba wisanze ari ubwa mbere ugeze hano hantu, utajya ugira ikigucika habe na gato.